Munyemerere n'ubundi kugira ngo ducunguze uburyo umwete muzu ukuntu ngunda kwihuta kugira ngo abaririmbyi batajya kuvuga Rehoboth bazavuga ngo twabaha indirimbo nkeya baravuye ku gisenyi oya reka dusabe umushumba w'itorero ryacu azi narangiza kutwakirira iri teraniro ryose iyi korali n'ubundi rongere dukubitireho indirimbo imwe nziza imwe isa nizo baririmbyi sinovuga ngo barayikura mu ijuru uyu munsi barayisangamo bayiririmbe nibaje gusoza n'ubundi mushumba arabayageneye korali y'abashitsi n'ubundi zindi baturirimbira Yesu ashimwe cyane. Reka dukomere Imana amashyi kubwo uyu munsi n'uyu mwanya mwiza Imana iduhaye. Hallelujah, hallelujah. Turambura ibiganza duhereza Imana icyubahiro. Gutya, tugire gutya. Twagiye gutya. Tuvuga ngo icyubahiro ni icya Imana. Uko
uko icyubahiro ni icy'Imana. Duhaguruke tubigenze gutya duhagurutse gutya. Haleluya, icyubahiro ni icy'Imana, icyubahiro ni icy'Imana, icyubahiro ni icy'Imana, icyubahiro ni icy'Imana. Murakoze cyane. Ijuru ryabibonye kandi ifoto yagezeyo. Reka duhane ikaze muri iki giterane cyateguwe na korali Impanda bafatanyije n'ubuyobozi bw'itorero rya Sejemo mu ntego iri muri Nehemiya ibice bibiri ku murongo wa 18 avuga ngo muhaguruke twubake. Imana korali Impanda ibaho umugisha. Muberekeze ibiganza hangaha, Imana ibaho umugisha mwishi cyane. Reka rero korali Impanda isuhuze iri teraniro ringana gutya. Shalom, shalom, shalom. Shalomeka. Murakoze cyane, Imana ibaho umugisha. Twakire abakristo bose b'itorero rya Sejemo, protokole mpuzabikorwa, abadiakoni mwese muhaguruke n'amakorali atandukanye ari ahangaha mu bakristo batari buririmbe muri kino giterane ariko mwateranye. Abakristo bose ba Sejemo nimuhaguruke, ari abaha hasi n'abo hejuru. Yego, nimusuze iri teraniro kabiri gatatu. Amen. Murakoze cyane, dusabe worship team aho bari bahaguruke nabo basuhuze iri teraniro gatatu. Zaburi nshya. Amen. Reka twakire abakozi b'Imana batandukanye turi kumwe ahangaha. Turi kumwe na pasiteri Claude Bimenyimana. Nasuhuze iri teraniro. Arakoze cyane. Turi kumwe na pasiteri Charles. Nasuhuze iri teraniro. Uriya mupasiteri yayoboye korali Impanda yabaye aha ari mu rugo, Imana iguhe umugisha. Turi kumwe na pasiteri Filipo. Nasuhuze iri teraniro. Umushumba Gubwa Neza yoboye itorero rya Gatare, yayoboye iri torero igihe kinini cyane. Tuguhaye ikaze kandi turakwishimiye cyane. Turi kumwe na pasiteri Mariko, nawe nahaguruke asuhuze iri teraniro. Mushumba Tambuka uhindukire urebe iteraniro neza. Hasigaye asifiwe Bwana Yesu. Amen. Asifiwe Bwana Yesu. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Imana iguhe umugisha. Ahari ni mu rugo, tuguhaye ikaze. Turi kumwe n'umusaza John. Musaza waha kuva kera cyane. Imana ikurebe neza. Urakoze cyane. Turi kumwe kandi na mwarimu Damaseni. Nasuhuze iteraniro. Urakoze cyane. Turi kumwe kandi na Paul Paul, ni umutumishi. Suhuze iteraniro ntacyo bitwaye. Turi kumwe n'umwarimu witwa Chantal yayoboye iri torero ryahangaha. Reka musaba atambuke aza ahangaha dutangira kubaka urusengero. Niwe twatangiranye ahangaha. Uyu mukobwa rero yarahamagawe. Reka nabatere haleluya. Yari yarabitubwiye. Yari yarabitubwiye. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndabahobeye mwese mu izina rya Yesu. Arakoze cyane. Imana imuhe umugisha. Turi kumwe na mwarimu Claude. Nasuze iri teraniro. Turi kumwe na madamu wanjye Mama Divine. Nasuze iri teraniro.
aha turi kumwe n'abafatanya bikorwa bakorari impanda inshuti za korari impanda turaza gutanga umwanya kuri korari byumwe hariko ariko reka tube tubakiriye muri ubwo buryo nimuhaguruke namwe musoze iriteraniro tera nkunga bayo bayiba hafi mu bihe bitandukanye muhaguruke mwese nubwo hari ikindi gihe muza guhagurukamo mwahaguruka nabaririmbyi bayiririmbyemo barimo hagati mu materaniro mwese mwahaguruka sawa ndabona abandi bari hari inyuma benshi bari inyuma hejuru abandi bara mwese mutere harero ya gatatu amen amen ndasaba mushumba Claude atambuke kugira ngo nabo badusuze na korali ariko hagataho abandi bashyitsi ndimo ndababona Pierre wabaye hatera haleluya arakoze cyane ndi kubona abantu bavuye mu gatenga mutere haleluya nshuti zacu z'abanyagatenga muhaguruke mutere haleluya ntacyo bitwaye Amen. Abaturutse Karugira muzamura ibiganza ku itorero rya Karugira mutere haleluya gatatu. Amen. Turabishimiye cyane abaturutse ku itorero rya Kimisange barahari muzamura ibiganza yego mutere haleluya. Amen. Rwose uriya warahaguruka agahita ajya no mu mwuka. Amina sawa. Reka turebe abaturutse mu itorero rya Rebero harabahari. Amen, amen. Baturutse mu itorero rya Kigarama barahari? Barahari, barahari. Tera haleluya nawe. Baturutse mu itorero rya hano hakurya mu Biryogo, hari ababa bahari? Amen. Reka ndekeraho, ni ikimenyetso ko isi yose iri aha. Aho mvuze ntago habuze umuntu n'umwe uhari. Barahari. Kimihurura bari hehe baturutse ngaba namwe nimutere haleluya ye nabandi bashyitsi mwese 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 tubahaye ikaze imana ibaho umugisha mushumba rero turabishimiye kandi dushimishijwe n'imana yabahaye umwanya wo kugira ngo mugire aha kwitorero iwacu na korali mwadusuhuza na korali murakoze Haleluya cyane. Cyane haleluya. Amen. Mana ishimwe reka twakire abaririmbyi bakorere uboti nabaje babaherekeje bose icyarimwe. Yego. Mana ishimwe cyane. Ni itsinda rinini reka rero tubasuhuze. Kabiri gatatu. Haleluya. Amen. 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 Mana ishimwe cyane murakoze. Shumba murakoze reka nsaba iteraniro ryose noneho muhaguruke kandi duhaye ikaze abantu benshi barimo barakurikira iki giterane mu buryo bw'ikoranabuhanga nabo turabasuhuje mu izina rya Yesu kandi turabishimiye. Rimwe kabiri gatatu murakaza neza bene data Imana ibaho umugisha. Amwe natwe turabishimiye kandi turabakunda amena musuhuzanye uri buryo bwawe uri bumoso bwawe ubwire umuntu wese muri kumwe ngo nkwifurije kugira ibihe byiza gahonda kuntu igiye kugenda rero korari impanda igiye kuririmba indirimbo imwe ahasigaye dirije ari buze kusanga ari ahirya dukora inama y'indirimbo zigiye kuririmbwa muri iki giterane zigiye kuririmbwa na korali Rehobot ariko Yesu ashimwe haleluya muryoherwe turabakunda cyane Turabakunda cyane Turabakunda cyane Turabakunda cyane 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 Turabakunda
Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. We don't know to get kubijina sasa. Abantu bashaka kubijina mahaguru. Kuko muraza guhaguruka indirimbo yenda kurangira nimumve. Nyamara murahaguruka. Kuko tusanaba
Yeah.
warabinduye mana ibihe by'uburwayi byari bikomeye warabinduye mana ibihe by'amakuba byari bikomeye warabinduye mana haleluya sifa kwa mungu imana igihindura ibi Zavugina zawangiriye Zaviye zari bikome warabinduye mana Zavugina zawangiriye Yesu Zaviye zari bikome warabinduye mana Hey Zavugina Zavugina zawangiriye Zaviye zari bikome Hallelujah. Hallelujah. Hari indirimbo badusabye gusubiramo tugiye gutangira kuri imwe iyindi turayikurikiza mu zindi round. Amen. Kungana gutya Yesu ah
gutya Yesu agira uwo mutware ati genda bikubere uko wizeye Yesu agira uwo mutware Yesu agira uwo mutware ati genda bikubere uko wizeye
Cristo ya partie,
Hallelujah. Hallelujah. Tena hallelujah. Tena hallelujah. Tena hallelujah. Umva nubwo afite izabukuru ananiwe cyane imva ruruyenze ariko akaba ari kumva umuntu w'imbere ari kurushaho gukomera. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imana ishimwe. Kwebweho kwegera imana niko kwiza kuri twe umwami wite kandi we tugise ubugiro kwebweho kwegera imana niko kwiza kuri twe umwami wite kandi ni we tugise aye twebwe kwegera imana niko kuri twe umwami wite kandi we tugise kugira ngo twamamaze Amen. Tuzamuri mani chwaro bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Ndabyibutse tariki 31 za 2014 naryamye mu bitaro umwaka n'amezi atatu ndyamye nahaguruka. Amen. Abaga estoma. Amen. Abaga amara. Ndagenda ndapfa mu rugo ngoma muri koma amezi atanu. Ndi ku CHK amezi atanu ndi muri koma. Narapfuye mu rugo barasezera bageraho bavuga ngo umwana wacu arapfuye aragiye ariko niba hari icyo wavuganye n'Imana nukayiburire ikizere niba hari icyo wavuganye n'Imana ujye ukomeza uyizere na nyuma yazeraho imiryango inaniwe aho abadogiteri bananiwe Imana irakora twabonye Imana haleluya haleluya nagezeho mpima ibiro 75 abantu bahindura amagambo ntago bambaze gusa ahubwo ngo narwaye sida icyo cyane bazaho nagikuyaho ndyamye n'andi mu byuma byinshi cyane abantu uwo twakoranaga umurimo baratangiye bavuga amagambo menshi cyane bo batangiye kwamamaza inkuru ngo ngiye ngo narwaye sida ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukubagwa gusa ariko ni uko uburyo nanutse ngera ku biro 32 wibaze kuva 75 ukajya 32 natanze iki kuba isangiye nyiriho wowe watanze iki kuba ukiriho umfasha duhereza Imana icyubahiro warakoze Yesu sinarinziko wangirira neza sinarinziko wangirira neza sinarinziko wangirira neza wangirira neza warakoze Yesu haleluya turamburira Imana yacu amabako amen haleluya tugire gutya haleluya Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sinzi bakirwa urukundo wankunze ngame
Aguruka kumawaguru yawe yombi, turirimbane.
Kamuveri tirikiro Haigumunu Haigumunu izeru witeka Nawa kamuvera Haigumunu izeru witeka Haigumunu izeru witeka Nawa kamuvera Haigumunu izeru witeka Nawa kamuvera Nawa kamuveri tirikiro Hallelujah. Korari oboti murakoze Imana ibaho umugisha. Hahirwa umuntu wiringira cyangwa kizera Uwiteka n'abakamubera ibyiringira. Muberekeze ibiganza muvuge ngo Imana ibaho umugisha. Noneho rero tugeze mu mwanya mwiza wo guhimbaza Imana. Abo hejuru muri kumva neza cyane ko muri gufashwa mu gisirimuse. Ngaho nimuhaguruke. Bo hejuru nimuhaguruke mwese. Murakoze cyane namwe mwese muhaguruke. Nsabe worship team mutwinjize mu mwanya wo guhimbaza Imana. Ba tekinisiye mubabwire n'abacuranzi. Tusaba abantu muhaguruke duhimbaza Imana. Mu mwanya turi buze kwakira ijambo ry'Imana hakibona. Kandi turi buze kongera kumva n'indirimbo z'abaririmbyi. Muhaguruke rero duhimbaza Imana umwanya mutoya. Buri wese ahantu ari agerageze kunyeganyega ashimira Uwiteka. Mwumvishije ibintu Imana yakoreye wa muntu ufite ipendo y'idebe? Mwabyumvishije ngo yabaye muri koma amezi angahe? Atanu. Ariko Imana irashoboye. Reka tuyihereze icyubahiro. Imana irashoboye. Ngo yabaye se hashika umwaka n'amezi angahe? Angahe? Imana irangije imukurayo, none arimo arasimbuka akikubita hano hasi agakomeza kirukanka. Imana irakomeye cyane. Reka tuyikomere mu mashyi yamushubije ubuzima. Hallelujah. Sinzia eso nzavuga gukomera kwe sintawema kubibwira nabaza nkomokaho Yesu ni ntwari mu ntambara najya nanirwa arakomeye Sebeni Samama zinzia Yesu nzavuga gukomera kwe sintawema kubibwira abaza nkomokaho Yesu ni ntwari mu ntambara najya nanirwa arakomeye Igitinyiro igitinyiro cye cyuzuye muri isi yose nta muntu n'umwe wabasha kumugira inama ibyo yategetse byose birakwiriye arakomeye Igitinyiro igitinyiro cye cyuzuye muri isi yose nta muntu n'umwe wabasha kumugira inama ibyo yategetse byose birakwiriye arakomeye gukomera n'imbaraga gukomera n'imbaraga nijya Yesu cyubahiro no kunesha nabyo nibye Tagiriro ni hereso ndi ubitegeka arakomeye Gukomera n'imbaraga Gukomera n'imbaraga ndija Yesu Haleluya Cyubahiro no kunesha nabyo nibye Tagiriro ni hereso ndi ubitegeka arakomeye Giteye ubwoba cya nijoro Igiteye ubwoba cya nijoro ni kizantera ubwoba Yarafashe
nza mindura ibirimbi by'umuriro ubugenda twikanda senya kugizina rya Yesu nakomeye umva ibuke ko imvugo imana atarukubesha atarukubesha yego ibuke ko imvugo imana atarukubesha Imana ivuga ijambo kandi nabwibeshya Imana ivuga ijambo kandi nabwibeshya Imana izatugirira neza Imana izatugirira neza Imana izatugirira neza we Imana izatugirira neza Imana izabagirira neza we Kandi cyane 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 Imana izatugirira neza Azarema isi nshyashya itarimo ibibazo Umwami azarema isi nshyashya itarimo ibibazo Azarema Azarema nshyashya itarimo ibibazo Azarema Azarema isi nshyashya itarimo ibibazo Azarema Azarema isi nshyashya itarimo ibibazo Iyo yonyine yo kwizerwa Iyo yonyine yo kwiringirwa Ivuze biraba Itegetse birakomera Iyo yonyine Iyo yonyine yo kwizerwa Imana Iyo yonyine yo kwiringirwa Ivuze biraba Itegetse birakomera Nawayikoma mu nkokora Nawayikoma Nawayikoma mu nkokora Nawe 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 Nawayikoma Amen. Nawe. Chane. Turambuye ibiganza gutya. Nawe. Nanone nawe. Gutya. Hallelujah. Nawe. Nibihumbi kandi sibanga arabisi ejo bundi yaraturamiye dusirivumo uri munsi iyo twibutse iyo neza yaratwimanye yaratwimanye uwo Yesu icuri bihumbi nibihumbi Sibanga Haye barabisi Eso bundi yaraturamiye Imisozi yose igozi Yerusalemu Niko Uwiteka gotsa abantuwe Uko isi yo nari ururembo rw'umwami ukomeye Niko tumeze mu banga Turi hagati y'ibigusa n'ibigenda
munyanga tumeze mugato unini udashobora kuza twashizweho twashizweho ikimenyetso kuwiteka z'abantu be n'amarembo y'ikuzimu nayo nasa dushobora washizweho twashizweho ikimenyetso uwiteka z'abantu be n'amarembo y'ikuzimu nayo nasa dushobora. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Iyi ndirimbo mbere yuko dusubiza umushumba umwanya ikaba amanuke tuyiririmbe neza hanyuma tubone gusoza iri murire. Turamuri ibiganza turirimbane twese. Haleluya. Nk'uko uko imisozi yose igosi Yerusalemu ikuwiteka gosa abantu be uko isi yo nari ururembo rw'umwami ukomeye niko tumeze mu manga turi hagati y'ibigusa n'ibigerageso tumeze nk'akarungu ku mbaho tugenda mu nyanja tumeze ubwato bunini udashobora kuzarohama washizweho ikimenyetso uwiteka z'abantu n'amarembo n'amarembo ikuzimu nayo nasa dushobora. Yemwe ngumba, yemwe ngumba zitabyara imishime munezezwe uwiteka, uwiteka aratwibutse atuma z'umubabaro. Murakoze cyane kandi Imana ishimwe iduhaye ibihe byiza. Turasaba abo ku buhanga bw'ibyuma bagabanye cyane kubera impamvu nyinshi muri uno mwanya, ariko nanone tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Reka nsabe Pastor Philippe atambukane n'umwigisha aze amusengere Imana twumve ijambo ry'Imana, ariko twashyizweho ikimenyetso. Ikinamba kidahari nayo ni ishimwe. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Hari umuntu umwe niwe wavuze ngo kubera iterambere mu mahanga cyane cyane amabanki akomeye basigaye bakoresha ijwi kugira ngo bafungure coffre fort, kandi iryo jwi ni ijwi ry'umuyobozi mukuru wa banki. Iyo yinjiyemo akavuga ijwi ye gusa, ijwi rye gusa, coffre fort irafunguka. Uyu munsi ijwi tugiye kumva ni rya Yesu. Ni nawe wavuze ngo inama zanjye ziranzi kandi ijwi ryanjye riraryumva. Nunangira umutima uyu munsi, coffre fort irafunguka uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo. Mana turagushimiye, tugushimiye uyu munsi waturemeye uyu munsi kugira ngo tunezererwe twumve imirimo yawe, twumve ibitangaza wakoze, ndetse tubirimo n'uyu munsi turabirebesha amaso, turabyumvisha amatwi yacu. Dusengeye umukozi wawe ubane nawe muri uyu mwanya. Hari imitima ikenewe gukorwaho nawe, hari imitima ifunze, hari imitima inangiye, ariko ijwi ryawe gusa rirahagije. Iyo ni sisiteme y'umwuka abantu batashobora kumva, ariko urabikora kuko uravugana n'imitima iri aha ngaha. Umukozi wawe mushyigikire muri uyu mwanya kugeza igihe asojeje, mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana ishimwe. Reka twongere dusome
ya magambo ajyanye n'iki giterane. Turasoma muri Nehemiya ibice bibiri umurongo wa 17 n'uwa 18 haravuga ngo mpera ko ndababwira nti ntimureba ko tumeze nabi ko i Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye nimuze twubake inkike Yerusalemu tutagumya kuba igitutsi mbabwira ukuboko kw'Imana yanjye uburyo kwangiriye neza mbabwira n'amagambo umwami yambwiye baravuga bati nimuhaguruke twubake nuko biyungamo bagira imbaraga zo gukora uwo murimo mwiza Imana ishimwe Imana ihabwe icyubahiro n'ukuri Imana ishimwe dusome muri Yeremiya ibice 32 umurongo wa 21 aravuga ngo ni wowe wakuje ubwoko bwawe Isirayeli mu gihugu cya Egiputa bimenyetso n'ibitangaza n'ukuboko gukomeye n'ukuboko kurambuye n'ibiteye ubwoba bishishana maze ubaha iki gihugu Imana ishimwe Imana ihabwe icyubahiro aya magambo ni meza Nehemiya twakomeje tumuvuga uburyo yakoze uriya murimo mwiza wo kubaka dusanga Nehemiya kimwe na bagenzi be batarakoze umurimo wo kubaka ibikorwa bifatika gusa ahubwo yagiye yubaka bagiye bubaka n'imitima y'abantu noneho imitima yubakitse ikabona igakora imirimo itandukanye buriya kugira ngo mugere kuri ibi bikorwa dore ko hirya hino mu itorero ibikorwa nk'ibi bihari biraterwa n'imitima myinshi iba yubakitse ikumva yakorera Imana Imana ishimwe ibi mwagezeho byatewe n'imitima yubakitse nta mutima usenyutse ushobora kwishimira gukora umurimo w'Imana. Turayishimiye Imana yacu kuko yubaka n'imitima yacu igakira igahembuka nihabwe icyubahiro. Nehemiya rero asana amarembo asana inkike. Mu iteno rya mbere twasanze amarembo ashushanya ibintu byinshi dusanga ndetse n'umurwa ushushanya ibintu byinshi dusanga mu byo umurwa ushushanya harimo n'umutima umutima bishaka kuvuga ngo umutima ushobora gusenyuka umutima ushobora gukomereka umutima ushobora kononekara muri uko kononekara kwawo ntugire icyiza ukora bikabisaba kubanza kusana kubaka ndagira ngo rero tuganire ku isanwa ry'irembo rya Efraim kwabonye amarembo 12 harimo rero iry'amazi twavuze ariko harimo n'irya Efraim ayandi tuzayaganira ubutaha Irembo rya Efraim ni irembo rimwe mu marembo 12 yabaga hariya ku nkike Yerusalemu iryo rembo ryari riherereye mu karere Abefraim bari batuyemo akarere k'imisozi miremire aho hafi y'iryo rembo naho habaga ikibuga kinini muri icyo kibuga
hakaba ubwo abisirayeli bakoze icyo twita ingando ingando bakamara iminsi irindwi muri iyo ngando Imana ishimwe cyane ko iki giterane kitamaze umunsi umwe bambwiye ko kimaze iminsi irenze umwe ishobora kubigeze muri iyo ngiyo ingando maze abisirayeli muri icyo kibuga bakubakama amazu tuzu duto tw'ibyatsi mu gifaransa batwita hute bakatwubaka rero bakoresheje ibiti by'ubwoko bune hari igiti bita umuhadasi baragikoreshaga mu kubaka utwo tuzu hari igiti bita umwerayo nacyo baragikoreshaga mu kubaka utwo tuzu hari igiti bita umukinga baragikoreshaga mu kubaka utwo tuzu nicyo bita umukindo ibiti bine ibi biti uko ari bine ni ibiti bagiye bakoresha bari mu nzira rimwe bavuye mu Egiputa batashye Kanani ariko ubundi ni ibiti bagiye bakoresha bari mu bunyage ahantu hatandukanye rero bakubaka utwo tuzu mu rwego rwo kwibuka ibihe bikomeye bagiye banyuramo ibihe bikomeye bagiye banyuramo barangizaga iyo minsi irindwi bakora umunsi mukuru wa liberation twavuga ni nk'umunsi wo kwibohora muri make bakanezererwa bakavuga bati turashima Imana twabonye ukuboko kwayo ukomeye twabonye imbaraga zayo zikomeye twabonye gukora kwayo gukomeye Imana ishimwe mureke mbaganizira ijambo Nehemiya rero nawe aha yavuze ngo mbabwira ukuboko kw'Imana mbabwira ukuboko kw'Imana mbabwira ugukora kwayo iyo tuvuze ukuboko lo bran bra bra donc iyo tuvuze ukuboko tuba tuvuze ubutabazi secours tuba tuvuze ubutabazi iyo tuvuze ukuboko tuba tuvuze uburyo Imana isindagiza abanyantege nke yes iyo tuvuze ukuboko kw'Imana kandi akenshi ni ukuboko kw'iburyo tuba tuvuze kugabura nurira Nehemiya rero avuga ukuboko kw'Imana yavugaga ubutabazi akavuga ugutsinda akavuga uburyo Imana igabura akabivuga Imana ishimwe kirya gihe rero abisirayeli batarasenyerwa inkike bakiri mu murwa ngo baravuga bati tugiye kubwira abana bacu tugiye kubwira abakiri bato tugiye kubwira abantu badukomokaho tugiye kubwira ubwoko bwacu uburyo Imana ikora uburyo Imana itabara uburyo Imana irengera bityo n'abari bacitse intege bakanguke bavuge bati tugiye gukorera Imana tugiye kuyikorera ngo bakajya rero muri utwo tuzu bakava mu mazu yabo meza imiryango yose ikajya muri icyo kibuga ikajya hirya hino habaga ibibuga ariko cyane cyane muri icyo ngicyo navuze maze ngo abahana abakuru ngo bakaba hamwe bakitoranyamo uza amateka bakitoranyamo uzi inkuru uzi byabaye wasomye cyane ijambo ry'Imana maze agatangira akavuga imbaraga z'Imana akavuga uburyo Imana yabarengeye bose bateze amatwi Imana ishimwe bateze amatwi hariya rero muri Yeremiya twahasanze uburyo Imana yakuje ukuboko gukomeye igukuza abisirayeli mu Egiputa ngo ukuboko kw'Imana gukomeye kubana nabo Imana ishimwe cyane ni ukuhe rero Imana ishimwe nasomye Bibiliya
nsanga abisirayeli bageze mu Egiputa ari abantu 70 ariko ngo Imana ibana nabo babona ukuboko kw'Imana hari ahantu Imana irabacunga Bibiliya iravuga ngo barakwiriye ngo baba benshi aho hantu ariko ngo bari batuye igosheri ngo baba aho hantu igihe ngo cyarageze abanyegiputa baravuga bati aba bantu bazatuyoborana igihugu reka ngo tubigire ubwenge tubavaneho farawo n'abanyegiputa ngo bige ubwenge abasobanuzi babiri baravuga ngo farawo n'abanyegiputa ngo baheraga ku bahungu abana b'abahungu ngo bakabica babajyana muri Nili ariko abandi Imana ikabarengera uwo mupango mubisha ubaho ngo bifuzaga kubamara ariko Imana irebera ubwoko bwayo irabacunga Imana ishimwe cyane irabacunga ukoko kw'Imana kubana nabo ntibashira Imana ishimwe igihe cyarageze ngo barataka Abisirayeli gutaka kura kugera gusa no kubashiranya ngo baraniha umuniho wabo ngo ugera ku Mana ngo basabaga gutabarwa Imana yavuga iti nzabatabara igihe kizagira nzabatabara muhumure ukoko kwanjye kurakora Imana ishimwe babaye mu mubabaro ariko Imana irabacunga igihe cyarageze rero Imana ibahagurutsa muri icyo gihugu bari bababariyemo kandi bahagurutse ikoze igikorwa gikaze yisha abana b'Abanyegiputa b'imfura ariko biri katubwira ngo muri urwo rupfu rw'imfura z'Abanyegiputa ngo nta mwisirayeli imbwa yamokeye ngo bari barinzwe bikomeye mu guhaguruka mu Egiputa rero ingabo za farawo ngo zirabakurikira ariko abisirayeli bakomeza kubana n'ukuboko gukomeye kw'Imana bibiliya iravuga ngo baragiye bageze ku nyanja ngo babona inyanja ni ikibazo gikomeye babona inyanja irahorera ngo bibaza uburyo baratambuka bibaza uburyo baza kwambuka ngo bari benshi barenga 3 million bafite ibintu byinshi ariko Imana itaburuka igenza yari izi uburyo baza kwambuka ikoresha ukuboko kwayo gukomeye Mose wari ubayoboye ngabwira Abisirayeli muhumure nubwo tubona inyanja imbere imisozi hirya hino ariko Imana dufite Imana twiringiye ifite ukuboko gukomeye Imana ishimwe cyane ngo barataka kabiri ya nyanja ngo abisirayeli binjira mu nyanja bagenda n'amaguru abanyegiputa ngo baje bakurikiye ariko ngo bari hafi neza neza kwegera inyanja ngo bambuke bibiliya yavuze ngo ijisho ry'Imana ishobora byose ngo riba rirabareba mu kirere aho riri ngo rirabitegereza abanyegiputa ngo bacikamo igikuba amagare yabo ngakururika bigoranye Imana ishimwe cyane Bibiliya yavuze ngo amagare yabo biragorana ko akururika Imana ishimwe Imana ihimbazwe ngo biragorana Uwiteka ajya yitegereza bitugerageza akitegereza ibiduteye akabireba igitsure vuga ngo amena cyane Imana ishimwe
bikatwitegereza biri hariya natwe turi hariya hagati yacu nabyo hari intera kandi reka ngutangarize mwene turaha atabyatsi imbaraga byatumara ariko kubera imbaraga z'Imana kubera igitsure kijisho ry'Imana ibiduhiga ntibidufata Imana dufashe ngo marayika w'Uwiteka akura inziga mu magare Imana ishimwe cyane abanyegiputa ngo baravuga ngo duhunge Abisirayeli ngo kuko Uwiteka barwanirira akaba arimo kuturwanya Imana ishimwe cyane dufite Imana iturwanirira irwanya ibiturwanya turayishimiye turayinezererewe muri iyo ngando n'izo nkuru babwirwaga muri iyo ngando n'ayo makuru babwirwaga abakiri bato bakavuga bati imana ababyeyi bacu bakurikiye imana batubanjirije bakurikiye ni imana yo kwizerwa ngo bagakomera bakumva ntabwo bacitse intege bakumva ntabwo baguye isari bakavuga bati imana yatabaye abacu natwe izaturengera imana ishimwe cyane imana ihabwe icyubahiro yo ni ingando ingando bayibwirwamo amagambo akomeye amagambo ahumuriza amagambo abubaka amagambo abasana imana ishimwe cyane imana ihabwe icyubahiro iyo baga bamaze kumva ayo magambo baravuga bati imana ni iyacu imana ni iyacu bavuga ngo amena imana ni iyacu imana ni iyacu ingando muri iyo ngando babwirwaga ayo magambo abahumuriza uburyo imana itabara ariko muri iyo ngando nanone babwirwaga uburyo imana igira neza igira ubuntu uriya Efurayimu ni mwene Yosefu na Sinati Efurayimu akagira mukuru we witwa Manase igihe kimwe igihe Yakobo yari agiye gupfa ngo arwaye umuhungu we witwa Yosefu aravuga ati reka njyanire umuzehe papa abana banjye abasabira umugisha Imana ishimwe ari amagambo nayo yavugirwa gahariya mu ngando Yosefu ajyana abo basore be ajyana Manase ajyana yo ajyana Efurayimu ngo abagejeje imbere ya Yakobo abahagarika imbere yabatunganyije neza uburyo baza guhabwa umugisha ayo magambo aba Efurayimu bayabwiraga abana babo bakavuga bati bana bacu mureke tubabwire kugira neza kw'Imana abana bagatega amatwi rero Yosefu ngo ashikije abo bana kuri se Yakobo bana bahagaze imbere ya sekuru bategereje guhabwa umugisha Bibiliya iravuga ngo Yakobo imbere y'abo bana ngafata ukuboko kwe kw'iburyo agushyira kuri Efurayimu afata ukuboko kwe kw'ibumoso agushyira kuri Manase kandi nyamara mu Isirayeli uburyo batangaga umugisha umwana w'imfura niwe washyirwaga ukuboko kw'iburyo agasabirwa umugisha kandi ibyo yaturiweho bikamujyaho Imana ishimwe cyo gihe rero Imana ishima ko umugisha wa Manase uhabwa Efurayimu ngo habaho kunyuranya amaboko izo nkuru nazo zashimishaga abana bo mu muryango wa Efurayimu muri ya ngando Imana ishimwe cyane Imana ihabwa icyubahiro ngo Yosefu aravuga ati umva papa wikora ikosa risari ityo winyuranya amaboko dore uyu nguri imbere yawe na Efurayimu ni muto muvane koko kw'iburyo ugushyire kuri Manase Yakobo ati oya ibyo nkora ndabizi
ibyo nkora ndabizi winyigisha mfite uburyo nkora nkorana n'Imana yanjye Imana ishimwe cyane Imana yari yarebye ko witwa Efraim ari ukwiye umugisha w'imfura kabana n'ubwo ari muto Imana ishimwe Bibiliya avuga ngo rero Efraim ahabwa umugisha w'iburyo naho Manase ahabwa ibumoso Bibiliya rero igakomeza tubwira ko uwo mugisha abo bana bahawe wabakurikiranye Imana ishimwe cyane abana ngaho babaga bicaye umuryango wa Efraim aho baga wicaye aho ngaho mu ngando ukavuga uti rwose Imana tugiriye neza twabonye ukoko kwayo twabonye ubutabazi bwayo twabonye ubuntu bwayo tutari dukwiriye Imana ishimwe turi hano aha twicaye tumaze igihe mu ngando tumaze igihe mu masengesho hano kuri ritoro rya CGM turimo tubwirwa kugira neza kw'Imana turimo tubwirwa ubutabazi bw'Imana turimo tubwirwa ubuntu bw'Imana Imana ishimwe cyane reka nanjye nkubwire ngo uyu mwanya ukoko kw'Imana kw'iburyo kwagusanze ibumoso kwasanze wowe nanjye iyo twari turi ibumoso ariko ukoko kw'Imana kw'iburyo kudusangayo vuga ngo amen kwadusanzeyo ko kw'Imana kw'iburyo kwadusanze ibumoso Imana ishimwe cyane Imana ihabwa icyubahiro Imana ishyirwa hejuru dore ukuboko kw'Imana kwagusanze ibumoso yewe korari Rehoboti kwagusanze ibumoso Imana ishimwe cyane korari Mpanda ukuboko kw'Imana kw'iburyo kwagusanze ibumoso iyi mirimo mukora irivuga butumwa mukora ntabwo ryari iryanyu oya ryari iry'Abisirayeli iri jambo ry'Imana ndimo kuvuga ni uku kuboko kw'Imana kwansanze ibumoso Imana ishimwe cyane none turavuga ijambo ry'Imana turarimbira Imana turaterana tunezerewe ni ukuboko kw'Imana kw'iburyo kwadusanze hehe ibumoso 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 ariko kwagusanze ibumoso nawe Imana dufashe kwagusanze ibumoso ukuboko kw'Imana kwavuye iburyo kugusanga ibumoso Imana ishimwe hano hari abagabo mbona ukuboko kw'Imana kwasanze ibumoso bari bari ibumoso ukuboko kw'Imana kw'iburyo kubasanga ibumoso Imana ishimwe cyane ni kwa kundi abo mwabyirukanye abo muri mu kigero kimwe ubarusha ibintu ubarusha uburyo ntabwo ari ukubarusha gukora si ukubarusha ubwenge ahubwo ni ukuboko kw'Imana kw'iburyo kwagusanze ibumoso vuga ngo amen kwadusanze ibumoso ko kw'Imana kwabasanze ibumoso ni ukuri kw'Imana kwabasanze ibumoso kwabasanze ibumoso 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 niyo twari turi ibumoso niyo twari twicaye ibumoso niyo twari duhagaze ukoko kw'Imana k'ubuntu kuva iburyo kudusanga ibumoso mbega abakobwa ukoko kw'Imana kwasanze ibumoso ibagirira neza Imana irabubakira ko kw'Imana kw'iburyo kwabasanze ibumoso mbega abasore ko kw'Imana kw'iburyo kwabasanze ibumoso Imana ishimwe Imana ihabwa icyubahiro ari ukoko kw'Imana ni mobile ukw'iburyo kw'Imana ni mobile ntabwo guheze hamwe nawe wibona ibumoso uyu munsi ugatekereza ko Imana itakuzi ukoko kwayo kw'iburyo kwiteguye kugusanga aho uri vuga ngo amen Imana ishimwe Imana ihabwa icyubahiro Imana ishimwe
ishirwe hejuru imana yacu turayikunda imana yacu turayishima imana yacu tarobanura ku butoni imana yacu aho turi twihebye aho turi dufite kwiganyira aho turi dufite amaganya turi bumoso imana yavuze ngo ukoko kwayo kwiburyo kudusanze ibumoso imana ishimwe imana ihabwe icyubahiro imana ishirwe hejuru hano twumvise ngo hari ikinamba mwari ibumoso hano ngo hari ikinamba yewe korari we natwe hahandi hahandi ni ibumoso twari turi ariko kuboko kw'imana kw'iburyo kujya gusanga ubwoko bw'imana ibumoso imana ishimwe imana ihabwe icyubahiro reka nkubwire kirya gihe uri mu bukode ni ibumoso wari uri ariko imana imaze kukubakira zirikana ko ari ukuboko kwayo kwavuye iburyo kugusanga ibumoso uyu munsi ushobora kuba ukiri muri ubwo bukode ariko tekereza ku kuboko kw'imana kuri hari iburyo gushobora kugusanga ibumoso mwere data ati gera hino sha mwere data ati nararwaye ibiro 75 biramaruwa bigera kuri 30 wari ibumoso ukuboko kw'imana kw'iburyo kuva iyo hirya kuraza ukuboko kw'imana kw'iburyo kugukoraho uvuga ngo amena cyane kuno ukuboko kw'imana k'ubutabazi ukuboko kw'imana gukomeye ukuboko kw'imana kurengera ukuboko kw'imana gutabara reka twiringire uko kuboko kwishobora byose twiringire ubutabazi bwishobora byose imana ishimwe cyane bityo nitumara kwiringira izo mbaraga dusohoke mu bwihebe dusohoke aho mu maganya aho ngaho twihebeye ibumoso tuvuge tuti imana ukuboko kwayo kw'iburyo kujya gusanga ubwoko bwayo iburyo ukuboko kw'imana kw'iburyo kujya gusanga ubwoko bwayo ibumoso ijambo ry'imana numvaga n'abaganiriza ntirirengaho iyo rero umuntu amaze kumva ibyiringiro bigarutse nguko gusanwa kw'inkike ya Efurayimu ariko iyo abantu bari mu bwihebe batakibuka kugira neza kw'imana bashinja imana amakosa urwango ibafitiye amarembo aba arimo asenyuka inkike ziba zirimo zisenyuka ziriduka ariko ingano nk'iyi tumaze mu igihe ingano nk'iyi turimo twicayemo imana ishimwe cyane dukwiye kumva ko ukuboko kw'imana gukomeye guhari kandi ko gushobora kuva iburyo kukadusanga ibumoso mwakire neza ijambo ry'imana haleluya imana ishimwe cyane imana ihabwe icyubahiro imana ishyirwe hejuru ndagira ngo nsabe bumvise iri jambo bakumva barifatiramo icyifuzo imana ishimwe babwire nti dusenge tujye gusengera abakobwa imana ishimwe tubatureho umugisha tuvuge tuti sha humura nubwo wibona ibumoso ukuboko kw'imana kw'iburyo ni mobile gushobora kuva hariya kukakugeraho ugatabarwa dusengera abasore dusengera abagabo abamama bagira icyifuzo nk'icyo cyo gutabarwa n'uwiteka imana ishimwe reka tubasengere tubatureho umugisha se mwaba murimo ukuboko kw'imana kw'iburyo gushobora kugusanga ibumoso mu byaha ugatabarirwayo ukavanwayo ugakurwayo ko ni ukuboko kw'imana kw'iburyo kugusanze aho hantu ukahava imana dufashe uramutse urimo wumva wasengerwa mu iki giterane muri iyi ngando ubwiriwe mu kuboko kw'imana gutabara ukuboko kw'imana kugira ubuntu wazamura ikiganza kagusengera imana yacu yo mu ijuru zamuye ikiganza
wumva wasengerwa by'umwihariko wazamura ikiganza kagusengera Imana yo mu ijuru waba urimo waje kuba umushyitsi waba urimo waje kumva ijambo ry'Imana mu ndirimbo waba urimo ukeneye gusengerwa ukazamura ikiganza tukagusengera Imana yo mu ijuru tukagusabira gutabarwa kwerekezwa ukuboko kwayo kw'iburyo tukagusaba gutabarwa ko kwayo kukomeye kukakugeraho Imana ishimwe cyane waba urimo uzamura ikiganza tugusengera Imana waba urimo waba urimo waba urimo turashaka gusenga turashaka guhamagara Imana yacu turashaka gusenga waba urimo uzamura ikiganza tugusengere Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha waba urimo tukagusengera tugusabira Imana ubutabazi Imana ishimwe se waba urimo tukagusengera twabasabye kuzamura ikiganza bumva basengerwa by'umwihariko barimo bahaguruka bahaguruka barimo bakwegere juru tukabasengera Imana ibahe umugisha barimo bahaguruka tukabasengera ibiterane nk'ibi nibyo gufatira mu ibyifuzo tugahamagara Imana Imana ishimwe barimo bahaguruka Imana iguhe umugisha barimo bahaguruka barimo bahaguruka kandi muri uko guhaguruka kabingingira gutera intambwe bakaza hano tukabasengera bakaza hano tukabahamagarira Imana bakaza hano tukabahamagarira iyo mwijuru batera intambwe begere hano Imana ibahe umugisha batera intambwe ndabategereje nshaka kubasengera niwe mugana numva nabahereza Imana dufashe barimo batambuka barimo batambuka barimo batambuka barimo batambuka mana ibahe umugisha mana imana ishimwe mana ishimwe mana ishirwe hejuru barimo baza tukabahamagarira Imana yacu mana iguhe umugisha mana ishimwe cyane nibakomeze batambuke baze niko kamaro k'ingando kubwirwa ukuboko kw'Imana gukomeye Imana ibahe umugisha ndabategereje niwo muganda korari roboti yazanye niyo gahunda korari impanda ifite kubwira abantu ubutabazi bw'Imana kubwira abantu uburyo Imana igira neza Imana ishimwe turagutegereje nawe turashaka kuza tukagusengera Imana yacu yo mu ijuru Imana iguhe umugisha mukobwa Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe na urimo waza tukagusengera ariko baba araba tukasengera abangaba Imana ihabwe icyubahiro reka dusenge Imana duhamagara Imana yacu yo mu ijuru Imana ishimwe Imana ihabwe icyubahiro nagira ngo dusabe umukozi w'Imana pasteur adufashe gusengera aba bantu babonetse reka dufatanye twese tuhagurutse dusengere aba bene data kandi ikindi nakongeraho nuko nawe warasenyutse umutima wawe warasenyutse kandi ijwi ry'Imana ryaje ariho rishaka n'urwanye ijwi ry'Imana wagira vuba nawe ukaza ugahunga kugira ngo ubashe kubona amahoro reka dusengere abangaba Mana turagushimiye tugushimiye
yuko ijambo ryawe ribashe gukora ku mitima y'ubwoko bwawe. Ijambo ryawe ryumvikanye ku mitima yabo. Umutima wari ufunze ariko ijwi ryawe rigira imenangura rikinjira. Ijambo ryawe ni umuhigi rigeze kuri aba bene data uyu mushiki wacu bafata umwanzuro baje imbere yawe kugira ngo ubashe kubababarira. Ari cyabashenye, ari cyatumye mwami batagira amahoro mu mitima yabo. Wongere ububake kuko niko twasomye ngo barongera bubaka bundi busha. Wongere ububake mwami nabo barabubakitse. Turabasengeye mu izina rya Yesu Kristo. Imbabazi zawe zibabeho mu izina rya Yesu kuko ukuboko kwawe kwabagezeho. Nubwo bari bumoso ariko ukuboko kwawe kuburyo kubakozeho. Turagushimiye mwami. Turagushimiye kuko iyo kuboko kwawe kuburyo gukoze kumuntu amateka yarahinduka. Ubahindura amateka yabo. Ibyabahigaga, ibyabarwanyaga byose, ibyabatwazaga igitugu byose mu izina rya Yesu Kristo bikurweho kugira ngo imitima yabo ibashe mwami kubona umunezero uturutse kuri wowe. Niko dusengeye n'iteraniro ryose. Urabizi kuko ureba imitima y'abantu bose baraha. Turasenze rero kugira ngo usange buri wese kugira ngo umukoreho umutima we mwami ufate kandi uhindure mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze kubikoze tugukomeye amashyi kubw'ineza yawe mu izina rya Yesu tubisabye. Amen, amen. Reka babafashe baraje kubagira inama ukurikire bariya uriya mudiyakoni arabagira inama kugira ngo ubone uburyo kimuzakomeza urugendo. Reka dukomere Imana amashyi menshi cyane. Kandi umwigisha uvuze ijambo ry'Imana twerekeza ibiganza hariya tuvuye ngo Imana imuhe mugisha. Uko kwiza kw'Imana kw'iburyo kwadusanze ibumoso. Niyo mpamvu dufite ubuzima. Niyo mpamvu dufite imibereho. Niyo mpamvu turaha icyubahiro kwa Yesu. Amen. Murakoze cyane iri jambo tuzakomeza kuritekereza. Umwanya twinjiyemo ngiye kufatanya na Korali Impanda. Ndasaba Korali Impanda ize ahanga hafi yanjye nirangiza kuza hafi yanjye. Komite baranyegera na Perezida arawe hano hafi. Nibabanguke vuba vuba. Ariko kuboko kwiza kw'Imana kw'iburyo kubagumeho. Umuntu mwicaranye muhereza ikiganza umubwire ngo ukuboko kwiza kw'Imana kukubeho. Haleluya. Reka Imana tuyongere icyubahiro. Ijambo dufite niyo yari duhaye. Agaciro dufite niyo yakaduhaye. Uyu mwanya mpamagaye Korali Impanda. Binjiye mu mwanya udasanzwe. Batari bansabye, batari bambwiye, ariko mbwiwe n'umwuka w'Imana. Aleluya. Nifuza ko abantu bose batuza. Ntekereza ko iyi saha niyo mpamvu nyamukuru y'iki giterane cyateguwe. Mu kanya nari ndi kumwe n'abafatanyabikorwa beza, ubuyobozi bwacu bw'igihugu cyacu, batugira inama nziza zituma tuva ahantu habi tukajya ahantu heza. Bambajije ikibazo numva ndatsinzwe. Barambwira bati se ahantu murimo murakorera amajwi arimo arasohoka, nta birahure birimo, nta parafi irimo, murumva ibyo bintu byuzuye neza? Ndebye mbona nta birahure birimo, ndebye mbona nta parafi irimo, kandi abenshi bari ahangaha inzu zabo zirimo ibirahure, zirimo na parafu. Tugiye gutanga amafaranga yo gushyiramo iyi parafu n'ibirahure. Uyu muhanuzi uhanuye ntago navuganye nawe aravuze ngo
imana imukore miramubwira ngo abantu nimukore ni iki imana yagushigarije rero tugiye gutanga amafaranga yo kubaka urusengero intego y'iki giterane iravuga ngo muhaguruke twubake inzu y'imana ntabwo igomba gukomeza kumera gutya twebwe inzu zacu zimeze neza urari impanda yo bose baraha nta numuvuye aha nta uncika ko gahunda imeze abafite abagabo abafite abagore aha mutangire mujye inama ababasize mu rugo mufate telefone mubahamagare ko gahunda zimeze ibi bibazo byiza birimo igisubizo nimwebwe mubiduteye ariko birimo igisubizo imana ibaho umugisha ye mutangire mubahamagare reka nsabe abatera nkunga bakora impanda mutambuke muzahangaha kuko musangiye gupfa no gukira kandi musangiye n'umugisha w'Imana n'ubwami nimuhaguruke muze bari hehe bahise babura se nimuze rwose nimuze batera nkunga y'impanda mutambuke muzahangaha kuko mugomba kuyishyigikira inkunga yose n'amafaranga yose ari boneke ikorara impanda tuba imana yabikoresheje ikaba igiye kuyatanga nimuze hano umutera nkunga wa korara impanda naza hangaha mutambuke muze hano nta kibazo perezida bakore protocole babona inzira hari abatambuke bo baze banyegere turi hano kubera ko imana yabigizemo ruhare kandi kubera ko imana yaduhaye ubuzima nimuze kandi ndimo ndabahamagara nyine muze tugiye kwitanga ye gutanga amafaranga oya ibi birahure bigomba kujyamo prof igomba gutangira kubakwa dufite n'ikindi giterane ku itariki 16 na 17 ariko iki giterane cyateguwe na korari impanda hari ibintu bigomba gukoreka ku nzu y'Imana bikaba urwibutso kuri korari impanda etse na buri wese urahangaha abatera nkunga bahageze murakoze cyane Imana ibahe umugisha mushumba turabizi ko iwanyu muhafite inyubako ariko iriya nyubako ntago muzayubaka yo mwenyine tuzaza kubafasha kuyubaka niyo mpamvu rero niko bimeze tuzabatera inkunga kuko inkunga tuyihabwa n'Imana ntago twakwishoboza tuzaza tubatera inkunga natwe kandi inkunga yacu izabifatika Imana izadushoboza niyo mpamvu rero ko rare roboti mutangire muve muri ya mishinga yo kubaka iwanyu tuzaza tubafashe rura rusengero tuzashyiraho imbaraga zacu tuzazana na korari impanda n'abandi bantu benshi cyane baturutse Kigali kandi umusanzu wacu tuzasenga Imana uzaburemereye niyo mpamvu rero muri uyu mwanya ubu muri sejemo namwe mukanya murazana amafaranga iki Imana yabahagurukirije hari ya rubavu mukazaha natwe turahaguruka mushumba nashaka aravano ashyizeho gahunda yuko korari impanda izaza nabonye korari obote na korari impanda utabitandukanye bamwe baririmba izabo abandi bakaririmba izabo ni bamwe ubu rero mu bantu bose muri korari zose korari impanda yabonye korari robote ariyo yonyine igomba kuza mugafatikanya iki cyiciro ntabwo twari tubizi ko korari impanda ari igiye gushyiramo ibi birahure igakorana prafu ariko mu izina rya Yesu birashoboka ubwo umuntu wese ufite akazi ufite amafaranga kuri konti na hehe atangire avugane n'umudamu we wo wasize mu rugo abasore bo n'abakobwa no guhita mufata icyemezo abandi mutangire mu bivugeho muraduha amafaranga ariko muraba mutugurije natwe mushumba murabona ko mushumba we yaje kandi aje aha kuduha amafaranga nyine mushumba natwe tuzaza tuzabaha amafaranga azubaka rura rusengero yego ibyo byumvikanye yego ahangaha mwiteraniro abantu rwose korari impanda iririmba ikabakora ku mutima bakumva bayikunda ndashaka kubahamagara ngo baze kandi mu bantu baza ndahera kuri pasteur Charles n'umudamu we pasteur ngwino hano pasteur Philippe umudamu w'abahangaha ukunda korari impanda ni nayo mpamvu waje abashumba tugira imirimo myinshi ngwino hano aha turi kumwe na pasteur Mark ahangaha madamu niho hari n'umuhungu wawe ngwino ahangaha muraha kubera ko mukunda korari impanda uriya mwari mushemu mwabonye ko kuva kwa kanga yatanga intashyo z'inyarugenge ni ukubera ko akunda korari impanda ngwino hano
Gwino hano, gwino hano. Gwino hano uraduha mafaranga nawe. Urayaduhada. Ubu birakomeye. Umuntu udashaka kudushyigikira gutera inkunga kutagira urwibutso aha ku itoro rya CGM. Turamuruhushye. Ndasaba mwarimu Chantal niwe korali manda niyo yonyine nabonye ibwira mwarimu Chantal ngo tuzaza atayihamagaye. N'urukundo bakundana. Mwarimu Chantal ngwino hano nawe. Urayaduha. Wino hano. None se abandi murashaka ko namwe mbahamagara mwiyumve muza hangaha umuntu wese ushaka kugira urwibutso ku nzu y'Imana ariko nanone kubwo korali manda mukomere amashyi mwene data mumushimira kwazi aje nawe ngwino wo gutinda aba nabantu bagiye kwinjirana mu gikorwa na korali manda cyo gufungura urusengero ibirahure hakajyamo prafo n'amarangi kandi umwigisha yahantu yaravuga ngo ni mu minsi 50 n'ingahe n'ibiri undi muntu witeguye guhagarana na korali mpanda muri iki gikorwa agashyiraho urwibutso aha naze nguriya yaje nawe muzi murakoze cyane oya ndababwiza ukuri none se ntago tuzagaruka maha ngaha hatarimo ibirahure hatarimo prafo ese abakristo baseje murumva mutameze neza ni nko kujya muri etage bugacyujya mu nzu y'ikigonyi niko gahundi meze buriya rero reka twirwaneho turewe ukuntu twakora aha ngaha tuzahagume sibyo se ye nundi muntu wese wumva hari urwibutsa ashaka aha ngaha seje ngwino korali iri hariya turaza kuyigeraho ariko hano mu iteraniro umuntu ushaka urwibutso aha ngaha agahagarana na korali impanda naza aha ngaha none se nta rwibutso mushaka murimo murabitekerezaho cyane se murabitekerezaho gute umwuka wera ntiyagusanze ntagusigaye bo sawa ngiye kujya mu mwuka ndangire mbarondore mbahamagara muza aha ngaha kera bajyaga bafunga imiryango twegekere uwo muryango Adolphe mubyihanganire tugiye gukora muri ubu buryo uwo bigusha arabasanzwe n'ubundi yaraguye nuko gahunda zimeze kuko umuntu utari umwanzi w'Imana aba mu ruhande rw'iki rw'Imana aha yizanye Damascene ubundi kera umwuka yajyaga kurondora ukaza utaravugwaho mwarimu arakoze Damascene ngwino aha ngaha ye muri ako kanya rero umuntu ngezeho aha ngaha mu baseje umuntu wese uzi ko afite imodoka nahaguruke umuntu wese uzi ko afite imodoka madamu tambukuza aha ngaha ubwo umwuka ahereye kuri madamu ngwino aha ngaha undi muntu wese uzi ko afite imodoka naze ushobora kwanga kuza bugakita kiri yawe nta wundi muntu usigaye n'izingizi zonyine zihari umuntu wese ufite imodoka ngwino dushimire n'Imana yayiguhaye karibu ariko se ubwo ko tuvuga ngo ufite imodoka naze agira urwibutso ukanga ko imodoka utamenya aho igenda ukanga kuza gukora bite byawe ratiyiziri abandi ntazo bafite izo bagendamo babazitiye si zabo amumfashe kureba ubaye uyifite tukavuga kuko uburyo ni uburyo budasanzwe undebere niba nta muntu mwicaranye niba ubona ajya agenda yitwaye umubaza ati buryo si yawe buryo ziko dukodesha cyangwa tuba twatiye sawa iki cyiciro kirarangiye ntimurambirwe siko bimeze iyo umuntu arimo arahinga muwe ntago ananirwa mwihangane urambirwa yicare hasi kuko ubu turi ku rugamba kandi abanyamasengesho batangire basenge turi ku kazi gakomeye sawa umuntu wese ufite inzu ye muri uno mujyi wa Kigali akaba ari umuntu uraha muri iteraniro by'umwihariko waha CGM ufite inzu yawe
hagurukoza hanga nawe ndakugeraho humura umwuka se ko arimo arareba mu nguni zose eh uko arimo aragera mu nguni zose nawe ndakugeraho imana iguhumugisha adoru harya yanzu bamurakodesha wowe ngo se kukiri murarushya umwuka w'imana sawa murakoze cyane mwari mu korode yararimo aratura ngo yahagurutse nuko mutkumeze nabi ariko mudamu warahari nabaje mu kimbo cyawe gwino tambukuze ye gwino umwuka wera mwese arabageraho n'ukuri tugomba kwirwanaho uru rusengero tugashyiramo ibirahure tugashyiramo parafo ntidusubire hari ahepfo yenda tukahajya ibyumweru bibiri ubundi bigasobanuka ariko se nkawe warukiri hehe nimubanguke eh abandi mwese burya murakodesha ya ndabona tugifite nakazi ko gusenga imana cyane ye nimuze erega niyo yaba ari icyumba kimwe na salo none se sinzu murakoze cyane eh nibwire ko ubaye usigaye aho ngaho eh ntago ari njye wabo uri murabeshya ye kandi murimo muraza mukanya mwese muratanga amafaranga nta n'umuri buva hano adatanze amafaranga sawa murakoze nkiraho umuntu wese ukora mu biro ugenda kicara gakora ku mashini ari muri biro naza hangaha muri hehe profita ntabwo gikora mu biro eh Innocente kuri kubi ku mutwe umwuka yababonye nimuze abantu bakora mu biro komo mfite ubwoba ariko nimuhumure ntago muje kubambwa ahubwo muje gucakira imigisha ye abandi buryo ntago mukora mu biro aha murakoze cyane reka nsaba umuntu wese ucuruza ubucuruzi yenda afite nk'igishoro cya miliyoni kuzamuka ngwino miliyoni kuzamuka Gabire yaratangiye kurwana n'umwuka w'Imana ariga yakubonye ntago ari kuguma hari yango agukundire yego rata Imana ibaho umugisha urya abandi birakomeye disi ariko turasenga Imana irahindura ibyo bintu ye abandi majabo cyakiri nk'impapuro kuko ni mu minsi 52 niko ubuhanuzi bwavuze uciye mu muhanuzi mushumba Nehemiya iki gikorwa turagikora mu minsi 52 kugira ngo umuntu amenye uko yitanga ubu hari umuntu wakwitanga byinshi cyane ariko yabona iminsi 52 akabona bitahura nuko yabibona agatanga uko ashoboye si byose ni mu minsi 52 guhera ejo ariko abandi ni cash abandi ni momo mbo noneho rero umwuka wera agiye kubanza akorane n'abari aha ngaha baririmbye bakorara impanda muranyemerera mpere kubashumba kugira ngo bajye kwicara babaruhuka noneho rero turaza kugenda dukomeza n'abandi kandi murakoze cyane abantu mwese muri aho ngaho murambura ibiganza muvuge ngo aba bantu Imana ibaho umugisha imuvuge ngo turawakire mu izina rya Yesu ye noneho rero umuntu uri aha ngaha akaba yumva umwuka wo gukora utamurimo nta n'ikintu yatanga nubwo twavuze ibyo byose ariko akumva atiteguye gukora uwo tumuhaye uruhushya najye kwicarira yigendere umuntu umva adakeneye urwibutso twararakoze tuzakomeza gukora kugeza ku munota wa nyuma sawa mushumba tugiye kubaheraho rero mwaka wera abakoreshe nk'uko asanzwe akoresha ariko twebwe twamajije kubajya mideni kandi turaryemera president Ariye uremera ko mushumba namara gusinya akatubwira tuzahita tubanuka niyo yabije
kuduha no kutuguriza natwe turaje sawa haleluya haleluya twahoze rero tuvuga tuti ukuboko kw'Imana kw'iburyo kwaraje turi bumoso nuko kuraza kuradushaka kutugeraho Imana yagize neza kandi n'ukuri nawe uraho nawe uzi neza ko ari igihe wari bumoso neza neza ukuboko kw'Imana kw'iburyo kuragushaka kukugeraho wagombye kugira icyo ukora naho narenguriraga buryo twaje kubasura basura ubutumire bwa korari impanda ubwo ansabe prezida wa korari yagira hano hafi ano harimo amafaranga bagira ngo rero utere inkunga iritorero ariko binyuze muri korari impanda haleluya nk'itsinda rero ryaturutse rubavu kugangari kumvise twatanga miliyoni manishimwe cyane aha hari ibihumbi 600 bibaze sisamire bibaze ibyo rero murabiheraho mukora umurimo wihutirwa kuri rusengero asiga witeka abahire mu izina rya Yesu twerekeze ibiganza hariya no kumushumba tuvengwe Imana ibahe abantu muri komisiyo y'inyubako nta bahari ariko Christine arahari akira natwe tuzaza kubishyura kandi mwakoze mushumba haleluya haleluya nange nibutse iminsi nigeze kuba ibumoso kandi hano hari abantu babizi batarabirubavu ba hano muri rundo rusengero nigeze kumara imyaka 2 n'amezi 6 ndasinzira n'umunota umwe nicara muri saro bakankuramo bakanjyana muri shambure bakankura muri shambure bakangarura muri saro mukeha ntabwo ari hano se arabizi nabyibutse rero nubwo hari ibyo twari twakoze mbere muri ari amafaranga asigaye y'ideni ngiye gufataho igipande cyanjye kikirahure cyuzuye kuri biriya 400 bisigaye ahwanye n'ikirahuri cyo ku muryango nzayatanga murakoze cyane imana ibahe umugisha nge murakoze reka twihute mushumba wa Flip tubahereho turashaka ko abashumba mujye kwicara kandi madamu wawe araza kwegere mufasha wari hehe ama pastor ari hehe ari mu mirimo nta kibazo mu mubwiraze ubundi ubusanzwe umushumba akama izaragiye ariko imana yageze igihe irabihindura nabatambyi bageze igihe Imana nabo ikajibaka kugira ngo nubo bari batunzwe n'ibyo mu nzu yayo nibongere babifate babitange hano ni iwacu mumvije ko nahagurutse hano ndavuga ngo ikinamba we
nibutse ikinamba cya hano ngiye gukora hano nabwo nduho kubisabwa cyangwa nitegeko nitegeko ariko kuko ariyo gahunda igezweho ukuboko kw'Imana kw'iburyo ndasenga kugira ngo kongere ku nkoreho bwa kabiri nk'uko uriya mugabo yabivuze nanjye muri ya minsi 52 nashatse kureba urugi rutoya mbona zose ni nini biro kuvuge ni naza no kubacura naza kuhamara mu kaburo cyo mukora nari ndugushaka kugi gato uriya mugabo ubwo atavuze urugi azashyiraho ibirahuri nje nifatiye urunguru uru principal ukuboko kw'Imana ni kudushoboza tuzabikora kandi buri gihe turi kumwe hano ni iwacu Imana ibamugisha murakoze rakoze cyane ruri ya rugi ni rwafashe mu narwandike mu minsi 52 ibirahure bigomba kuba byagezeho Pastor Charles Yesa shimwe nari mpagarara nari ndi kumwe na madam ariko yagiye yarabonye abashitsi mu rugo bamuhamagaye twari kugenda twese hanyuma ndaba ntanze mfite hano tuzavugana tuze kureba icyo dushyira ku nzu y'Imana ntabwo izarangira tutarakara kandi nubundi twarakoze tuzakomeza dukore Imana ibaho umugisha haraya afite ariko atubutse aravugana na madamu perezida aze kubavugisha bari kumwe kugira ngo tuze kuzuza kuri ya fishi pastor aha ni mu rugo nyumbani kabisa aha nuko umushumba Philip avuze hano ni mu rugo ni wacu rwose gukora ni ngombwa nitegeko rwose nitegeko nitegeko pe hanyuma mu minsi 52 nko batubwiye uzatanga 100,000 mushumba mu minsi 52 muryango wa Pastor Mark mu minsi 52 baratanga 100,000 muzandike neza reka nakire mwari mu Damascene mu minsi 52 aha ni mu rugo turakora tugakomeza tugakora kandi ubu twaratuye kubera ko twatuye rero bivuga ngo twebwe tutakiriho n'abana bazakomeza kuba hangaha kuko twakoze rero turacyakora iminsi 52 mushumba ndazana 200,000 Imana iguha umugisha aho kuye ihongere mu minsi 52 200,000 mwari mushemu banza yadufashe ku ngufu pe sinkunda kuvuga ikintu ndafite njyewe mfite amafaranga kuri telefone ngiye kuyatanga ariko si make ni menshi ubu ndi kuyatanga 142.81 ese code zaho 20 mureke kugira amasiko menshi yeah bacuranze rwose mutubabarire ubu badusabye ko tutongera ko tugomba gukemura ibibazo dufita nibyo turi gukemura bintu byakomeye ariya ntago ari makeya imana iguha umugisha reka nakire mwari mushantare na watambuke azi haleluya nibutse uburyo nahagaza nzamura amaboko sanga ni ejo bundi kongere turamburira imana amaboko haleluya nibuka uburyo twagiye tuyashyiramo dukanda akanyenyeri imana nibishimire hanyuma rero
ibitekerezo bisigaye biri kwirebera namwe murabizi ariko kubera kuko ahari iwacu hahora handi ku mutima muri iki cyumweru nzabohereza 2020 ibihumbi 20 bya mwarimu Chantal ni 500,000 Imana iguhe umugisha mwinshi cyane reka twakire mwarimu Shemu Adamu wazahangaha mwarimu Claude Adamu ari he naze rero begerane reka ariko we babase base nk'abagandira kugira ngo bibe Haleluya natwe dukurikije ibyo turi gukora muri Nayoti ariko impanda turi abantu babo cyane tuzatanga 50,000 muri Nayoti barimo barakora akazi kenshi ariko Imana ibaho umugisha mwinshi cyane ye aho mukuye Imana ihongere mu minsi 52 reka madamu nawe azahangaha nawe avuge Hallelujah. Natwe tuzatanga 500,000 korari manda turayikunda. Mu minsi 52 nawe yemeye 500,000. Ni mu minsi 50 ningahe? Ni 2 muyandike ko turashaka ibi birahure na prafu. Ye, mushiki wacu naze. Bino urabizi ko Imana yaguhamagaye. Hallelujah. Hallelujah. Ukorera Imana nta gihombo kirimo. Nibuka ko kera bari kugenda bancikara. Banguka sha. Mukwabo wabaye nta n'ujye mishyira. Utwaye abari. Utwaye abari. Ako suwa. Shari yabuze. Arabeshya ndamusanga mu rugo are haryo babanje ninde ni wowe uyu mudamu no mudamu mwiza utari bamwe ikofi umutima mwiza arahamagaho bwana sifiwe bwana sifiwe umurimo w'Imana Imana ituvanye naho itugejeje natwe dutanze 50,000 nk'umuryango koze sha aha haleluya ndashima Imana cyane ahantu kure cyane nanjye yankuye ba kare bukomeye ntari nzi ko uyu munsi yari ubuzima Imana yankuye mo kera ndi mutoya bwari bukomeye ngezaho najyaga nibaza iyo umuntu yari saa sita nimugoroba wa saa 12 abameze ati yifuza nk'ahantu nzajya saa sita kugira ngo nimugoroba Ngize saa 12 byibuze numva ukuntu umuntu wari saa sita bameze. Bwari ubuzima bukomeye. Ariko uyu munsi byarahindutse inshuro nk'100%. Nanjye kubwira izo mpamvu, madamu arimo hano ariko ibyo navuga buriya nawe yabishyigikira. Muri iyi minsi 52 tuzatanga 200,000. 200. Sana sha. Hallelujah. Nge ndashima Imana naje I Kigali ndi umwe none ufite famiye dore madamu n'umuhungu wanjye ngaba ariye bagire gutya badusuhuze nanjye nagize umugisha kuri inzu y'Imana nzatanga 50,000 nakoze akoze tuzatanga 50,000 ata 50,000 uyu ni umukazana wanjye mudamu wa Christophe nawe n'umuhungu wanjye nabereye pare suko mangwa amafaranga madamu rakoze nange ipalo
yivugira amagambo make kwa Nyandwi Christophe ibihumbi ijana nge mfite abana babakire mbo hari abantu ngiye kuzabera pare mu minsi iri imbere pasi uri pasi vayo hano vayo kandi dore wabonye hondo kwerekeza urutoki urimo urahareba hari ani mu mugisha gusa bitere ku bintu byo kuvuga ngo bamaze kuba benshi nzabatwara mpaka ndatwara mu ntago mugira tutavanye mundi yehe narasigara basikanga umuntu akora muri BDF akorera amafaranga haleluya kubwi inyubako y'umurimo w'Imana muri korali Impanda mu minsi 52 nzatanga 100% asante hanyuma rero tugeze mu badamu abandi bagabo muzewe yewe ndavere yaje suwe byacitse vere uraje reka nguhere nanjye kubwo umurimo w'Imana nzatanga 100% ndavere haleluya nanjye kubwo inzu y'Imana mu minsi 50 batanga 50 50 muzee Darius uyu musaza niwe wampaye kubadirija niwe wambwiye ati ndabona ufite impano bayobedirije mwubaha kubi muzee urubona umugabo n'ukuri ubu nari murakoze cyane nanjye n'umuryango wanjye tuzatanga 50% amen ariko imana yururutse uyu munsi yakaze amen nanjye muri iminsi 52 kubwo umurimo w'Imana nzatanga 40% asante unono mukayiranga none mukayiranga izi bintu bikaze ngo byaba IT ubu ikintu bita IT ubuntu arimo arandeba hari ibindi pero ukuntu yize haleluya nanjye kunyubako nzatanga 100% 100% ariko bari kumora nkwepera Alexi Regent Papa Berger babaka hano turakwemerera bize ndi umuhungu wawe kabisa simihakana ntabwo tuvuga byinshi abo kuri uyu mudugudu nahari hari hangari bazi ko twahabonye bitugoye aho na amateka so nanjye muri no minsi 52 ngo ndigana GM nzatanga $50 ariko mama teta ari hanora naze mu muri kirimana mama teta ngwino rwose umudama agira umutima wagutse cyane munini mwese mwajyamo kubera urukundo agira akunda abantu n'umurimo w'Imana kane kuvugaho byinshi haleluya nanjye urukundo nkunda korali Impanda mfite abaterankunga ariko basigaye mu rugo baba ndi muzi buri umwe aratanga 100% mu kubi Nuko yabarisha computer Hanyuma ho bigeze rero naba volunteer umuntu wumva ashaka mikora bwazi hano nsanga hano abadamu fiti fiti vava aha Haleluya. Magare abana banje baze kura ryo by'umurimbo w'Imana.
Hallelujah. Natwe ku bw'umurimo w'Imana twese dukunda korari manda. Ubwabyo rero turimo turi batatu nubwo yatarazamo neza ari umurepeteri ariko twuyumvishamo natwe kubwo imirimo Imana yagiye dukorera tuzatanga ibihumbi mirongo itatu muri iyi minsi mirongo itanu n'ibiri. Yego. Ikindi ndakivuga ndi kumwe na mama Rukundo na mama Shami na Leya. Ikindi nshatse kuvuga ni ishimwe ku bw'iki giterane. Ko turi bane twagize ishyaka ryo kugisengera bwa mbere. Tubura ahantu ho gusengera hano. Ahantu hose dusanga bahafasha. Saba umuzamu ko tuzamo hano. Tujya haruguru mu nguni hariya. Dusenze Imana iratubwira ngo igiterane kizagenda neza. Duhita dutaha twizeye. Numva umutima wanjye wakireka ibintu byose bizagenda neza. Mu bintu byinshi byagiye bitambuka numvaga agiye mfite kwizera ko kizaba. Imana ishimwe kuko ibisohoje. Amen. Haleluya. Satanga 20. 20 disohoke gombe. Haleluya. Nanjye kugumimo y'Imana n'inzu y'Imana satanga 50. Asante. Mama Jabo. Mama Ja. Yitwa Vuguziga Christine. Eh, urcho. Ebaje, anze rwose nkwegere maze nde mashaho. Umudama avuga icyongereza ngata umutwe. Banze n'umuntu z'icyongereza kwisi. Namujye mubaza ariko icyo bintu byose uzi nta nagake yanzi wazamfunguriye. Ati ntago bishoboka. Twihera amafaranga bindi bona. Haleluya. Zatanga amadorari 200. $1 Mama Esther itwa mukasha ka vestine eh kwari mama umuri batisipa bana wange baza hano dukorera Imana babanguke haleluya nge n'inzu yange tuzakorera Uwiteka. Iri nishimwe kuba urifite abana mukaba muri no gukorana umurimo biranezeza cyane. Rero natwe kubw'umurimo w'Imana nge nawe abana banjye tuzatanga 100,000. Ego. Another one. Bamwita Natasha. Diaspora. Haleluya. Haleluya. Ubwo urukundo nkunda korari manda ni korari yandeze ku bw'iki gikorwa nzatanga 50,000 na mama na desange nzabatangira 30,000 Imana iduha umugisha. Inoti 100. Aho ndi kubona hano ra nasa nasa kwena kwena gishaka urakibona. Haleluya. Ubw'imirimo w'Imana nanjye nzabaye 50,000. Sante sane 50,000. Abasigaye kubera ukuntu mufite isoni rero. Aha. Dirijante yutaza na rwita ngo. Haleluya. Nanjye nabitekereje mbona ku munsi ntago 1,000 nyange mbura pe. Ubwo rero mbibaze niyo minsi ni 52,000 nzabitanga. 52,000 minsi 52. Aha. Hey, hey. Voilà. Haleluya. Nanjye kubwo umurimo w'Imana kubwo gukunda korari manda bidasanzwe tatanga 100,000. 100,000 uzahita ubyara impanga. Haleluya. Anje korari te inkunga y'100,000 ara kandi ibindi biri arukira mu rakoze 100,000 n'ibindi bintu biri imbere tutamenye ibyo ari byo yaje undi pita bien haleluya ndashimira Imana
mbe manje gushima imana kubwondiwe ndashima imana kugo yamaye umubyeyi zi gukora kandi nabonye akora kuva kera nange rero kangire umugisha wo gutangira gukora ubu ngubu ndumva bishobora kuba ari bwo bwa mbere ngiye kwitanga nditanga 30 aha uyu ni petit frère turakurikirana aje kigara mu korodoniye yo tuvugisha ukuri nacyo kintu arazi gukora ndabesha none ubwo ajya nyira igihe ngo agenda mu ndege ngo akajya mu bushirimwa ngo grand frère ngo nukugira iyo nturajya no mu bwato amen natangiye madame 100,000 ntangiye n'abana 100,000 shemu naze gutanga warubye kuyavuga uzaye natangaga reka nsabe madame azi naze burya abantu nguye pe sinari nabitekereje kandi mu buzima nanga gutanga ideni shemu pe ariko noneho ngiye kwiyemeza gutanga muri 50 juru nzaba nayabonye oya sikera sinzageza na veni yihute mata turashimira imana akirimo kuza imana yakoze ibintu byinshi tutabasha kurondora kandi uyu munsi simbivuga hano wenda hari igihe kindi kizaboneka nkabivuga ariko uyu munsi turashimira imana ko yatugiriye neza nari natanze 20,000 mvuze ngo ndeke gutanga ideni noneho nduzuza 100 asante sana ariko nyampinga ari hano nyampinga esperance mukobwa permanence ayo hano haleluya chaka ngo umuntu witwa revocate aze hano gatoya ni ihute uyu muntu bamwita revocate harukuna imana yanganirije ndi hariya nibuka ubuzima nabayemo hamwe nawe turi ku ishuri 2006 je pense igisenyi aririmba muri Rehoboti nkaririmba mu mpanda a nari mu kuboko kw'ibumoso mu buryo buteye ubwoba twayoboraga korari y'abanyeshuri yari dirija nk'abadirijante ubuzima twabagamo bwari ubuzima buteye ubwoba kuko njyewe icyo cyiciro nari ngezemo cyari icyiciro cyo kwirihira Minerval niba byibuka neza hari ubwo twajyaga ahantu bita muri chambre de priere tugasenga umuntu atazi niba umwaka ukurikiye hazagaruka ku ishuri nawe nyuma yaje guhura n'ibibazo abimpfubyi asigarana abana arabarera naje gutekereza ndi hariya ndavuga ngo mana wagize neza kuko aho tugeze waratureze turi impfubyi we yari afite abarera njye nubwo nari umwe nari ngomba kwimenya byose ni ibintu bibiri bigoye kandi bitandukanye njye nari umwe ngomba kwimenyera buri kimwe ariko Imana yangiriye neza nawe yari mukuru mu bana yareraga ndashima Imana ko yadushoboje ntavuze amagambo menshi mfite byinshi navuga ariko kubw'umurimo w'Imana nzatanga 50,000 Imana ihabwe icyubahiro haleluya nari mfite gahunda yo kuza kuvuga kandi Pauline ni mushiki wanjye mu mwuka no mu mubiri urumva birarenze kuba ari mushiki wanjye mu maraso ndamukunda ubyumve ndamukunda nari nzi ko ndaza kumutangira 10,000 ndabikongerera ubwo ni sawa sante ndacyavuga ikindi hari turi ari dirigeante nanjye ndi dirije ari indirimbo twarimbaga yanyu ntabwo yarazi uko arazarimba muri korali Imani kwimye nta nuwagusukira mazi
abantu baraguha bakakurambirwa kubwiyo ndirimbo ndabahereza mwese korari ibihumbi 10 siveni okay muvunyi seti numuhungu wanje wa kabiri naze hano mukomeze muyabari bara abantu nabo baratanga amafaranga muhumuri barayatanga nge ndi mfubyi rari zindi mfubyi ndi kuyabona nabo barayabona murayatanga muvunyi seti numuhungu wanje wa kabiri mfite undi witwa Rwanda kiziga seti ndagutangira ibihumbi 10 wajya kwica se 30 murugo hari undi mushiki wanje witwa Mariko ndamutangira ibindi bihumbi 10 se 40 petit frère witwa Benjamin nawe turimba namo hano ari mu kazi nawe ndamutangira ibihumbi 10 ari undi petit frère nawe ndabiza kudukurikira niba kuri stream bigize ndabizi Rwanda arahari Rwanda ntago yabura Rwanda ngutanga ibihumbi 10 ari Dubai Simiro 60 ubwo nabura igihumbi 200 iminsi ngayo mfite akazi haleluya mazimizi menye impamvu naje uyu munsi byari bigoye kuko mfite ahantu habiri njya mpacika njya gukora ndi gushaka amafaranga mbabwire no ku cyumweru nari maze iminsi ntajya gusenga ariko njyewe menye impamvu uyu munsi naje gusenga portire ni Imana igukoreshe kugira amahaguruke Imana yo mwijuru ishimwe nagize igitekerezo umushumba ambabarire anyumve namwe ntimuzajya kubivuga nari nzi ngo niyi nzu ya hano ni iyanyu iyi ngiyi none ko nshaka ko tuyigura nyirayo yabishaka atabishaka nshaka ko tuzayigura kuko ejo bundi azatangira kuvaho turi kumusakuriza abantu rero bizeye kimwe nanjye ubwo nyine turayigura turasenga maze tuyigure azaje kandi niyemera kuyigurisha neza mbivugiye hano ndi umukozi w'Imana Marigreme Febres ariko ndi umukozi w'Imana iyi nzu nabikunda ko tuyigura azabona handi heza haruta nayigurisha nabishaka bizamugora murakoze Imana ibahereza umugisha icyo kintu mumfasha kugisengera mushumba icyo kintu gishira intu mugisengera abanyamasengesho hano hantu tuhafate haleluya nari maze iminsi natera haleluya mu bintu byamfashije basengeraga n'abanyamurenge nicyo kintu nabamenyeho nzi ko batera haleluya nyinshi hano nasanze bahari n'abandi turaririmba yo ntago ndiwe ariko ikintu nabakudiye ni haleluya kandi baza fortin uyu nguyu haleluya naraziteraga narangiza nkatana saraye none ngiye gutera haleluya abantu bo muri etage ndabizi buri kumva neza mwikirize cyane kurusha bo hasi haleluya yo haleluya iya nyuma ikirere gisaduke rwose ari ijambo riri muri bibiliya ndaryibuka ariko ntago nibuka zaburi yari muri somye mu gifaransa aravuga ngo vous tous les peuples Batelme elance le cri de joie vers l'éternel. Abantu bajya soma bibiliya y'igifaransa version y'igifaransa babyumvise. Mwese Batelme lance le cri de joie vers l'éternel. Cri de joie urusaku rw'ibyishimo cyangwa impundu. Haleluya! Elele. Elele. Lele. Amen. Ndashima Imana ko yampaye umwana muzima. Imana ishimwe. Kubw'umurimo w'Imana nzatanga 100,000. Kubw'umurimo w'Imana azatanga 100,000.